umuryango fata furari yo masave maze nisunga deji de furu we watangije uwo muryango kwisi. Xaver Nkunda, Xaver Ndata, wanwaye umutima reka nkuvuge ibigwiye, reka mbivuge, ndetse mbisubire ngo baraguze unoze urukundo. Uyu muryango sinzikureka ufasha abandi nta gihe ngutegereje ibyishimo umupfura umurava ubutwari n'umuco w'abasaveri. Xaver Nkunda, Xaver Ndata, wanwaye umutima reka nkuvuge ibigwiye, reka mbivuge ndetse mbisubire ngo waraguze unoze urukundo. Xaver Nkunda, uri umwarimu mwiza wanyigishije beza buri munsi, abandi bavuga iby'urukundo ibikorwa byo bikananirana. Xaver Nkunda, Xaver Ndata, wanwaye umutima reka nkuvuge ibigwiye, reka mbivuge ndetse mbisubire ngo waraguze unoze urukundo. Byishimo byanjye nzahora ngukorera naba ndwaye cyangwa ndi muzima, haba mu mvura y'amahindu sinzigera ntekereza umutaka. Xaver Nkunda, Xaver Ndata, wanwaye umutima reka nkuvuge ibigwiye, reka mbivuge ndetse mbisubire ngo waraguze unoze urukundo, waraguze unoze urukundo. Muryango mwiza uri inzozi zanjye iteka ryose umba ku mutima, abandi bavuga iy'abasaveri abandi bakavuga indi miryango ariko wowe umbora ku mutima. Xaver Nkunda, Xaver Ndata, wanwaye umutima reka nkuvuge ibigwiye, reka mbivuge ndetse mbisubiremo waraguze unoze urukundo, waraguze unoze urukundo, waraguze unoze urukundo, waraguze unoze urukundo. Urukundo? Yes. Ibi bintu bisobanuye ikimenyetso cy'urukundo mu muryango w'abasaveri. Iyi ni indamukanyo y'umuryango w'abasaveri, ndabakunda cyane. Yes. Abantu rero mufungura iyi video, mwibuke gukora subscribe, share, like, comment. Muhite mujyana hariya hepfo ku kazogera maze mukore notification kugira ngo video zose Angelique Mukanyandwi abashyiriraho zibashe kubageraho ku gihe. Sharte, iyo uteye sharte ni indamukanyo y'abasaveri ivuga ngo urukundo
abandi batekereza ngo iteka. Yes. Urukundo iteka. Murakoze cyane.